Chérie, chérie. Ni iki ubu uri kunshoreza iki? None se ko narangije koza ibyombo? Yesu we! Narangije, nkora iki se noneho? Ndakomeza gusa kwicara se? Ndi umushomeri, nta kintu ndi gukora. Nta bindi uzi ugomba gukora se? Jya kwanika ya matera y'abana, unabakarabye. Mbana n'ibiraya hano. Nurangiza uhita utegura ibyo guteka. Si ko numva nifitiye n'ibitotsi, nshaka kwiryamira. Uryamye kuri matera y'abana, niko mubwiye kandi. Si iyo kigabo ko mbona gisumba n'uburiri bwanjye? Bwawe. We mabere ya nyoko, ryama hirya, mvira mu kiryamo wa gicucu. Bite? Ni byiza. Amakuru? Banyita Zahirwa, ndi mushya muri zino karitsiye. Nanjye banyita Tetema, nkaba ubuki bwa byakunuka. Byaki? Byakunuka. Ni igiki? Umugabo wawe? Eh. Ufite umugabo? Yego. Okay, wampaye nimero yawe? Njye nta telefone mfite, ndaguha iy'umugabo wanjye. Y'umugabo? Surprise. Niyo duhuriraho. Niyo muhuriraho. Bitakugoye waza mu rugo nkayiguha. Yesu we! Mbana n'ibiraya hano. N'uyu nguyu ni we. Umva se, umva. Muri kumva? Ni kukorera iki? Umugabo ari mu rugo? Tugende nguhe nomero. Ndakubaza, umugabo ari mu rugo? Ntawe uriyo. Nta kibazo gihari? Okay, tugende, tugende. Iyi si turimo ni ishuri ryiza cyane. Gabanya ibikabyo, ntabwo uri porofeseri. Ntukamve iriho ahazwi. Umuntu ufite umukozi w'umusaza? Ntabwo ari umukozi, uyu ni umugabo wanjye. Ngo iki? Surprise, motherfucker. Niboneye igikwavu. Ino nzu nubatse ntabwo uzi aho yavuye. Umenye ko hari ibati riva, nshaka kumukuraho amafaranga y'ibati, utaza kubizana. Uri kubyumva neza? Gira vuba kandi unabihanagure. Ahubwo ube hafi ufite itorosho, toroshe. Umva se, none se byibuze mu ncanga mwakuma se, mbe manura nyine ntwika abazimu. Kandi umuntu uzi umubwire ko ndimo ndaje. Umva se, umva, kubite gahoro. Gahoro dukubita iki? Ese mugiye gusenga? Njye hari ibintu tugiyemo, kandi n'iby'ikibanza yandangiye cyo kugura nibyo tugiyemo. Umva se, gifite amafaranga se? Baba woza ibyombo, unabihanagura indaho. Iyi si turimo ni ishuri ryiza cyane. Gabanya ibikabyo, ntabwo uri porofeseri. Ntukamve iriho ahazaza hanjye ni heza. Bucya bucya n'ayandi nanjye byambera. Ubugari bw'imbwa Imana irari busonga, avoka y'imbwa imanuka ihiye. Ubugari bw'imbwa Imana irari busonga, avoka y'imbwa imanuka ihiye. Nkobera nanjye nkobere, tuvune sambwe, tubona abana bikina amatavu, impundu z'urwanaga zirangira, tubone abagarika byano. Nyabuna iby'isi ntibikurangaze, uyu munsi birakunda, ejo. Ko ndimo mbyumvira mu mutima? Yesu we! Chérie, chérie. Ni iki ubu uri kunshoreza iki? None se ko narangije koza ibyombo, narangije, nkora iki se noneho? Ndakomeza gusa kwicara se? Ndi umushomeri, nta kintu ndi gukora. Nta bindi uzi ugomba gukora se? Jya kwanika ya matera y'abana, unabakarabye. Mbana n'ibiraya hano. Nurangiza uhita utegura ibyo guteka. Si ko numva nifitiye n'ibitotsi, nshaka kwiryamira. Uryamye kuri matera y'abana, niko mubwiye kandi. Iyo kigabo ko mbona gisumba n'uburiri bwanjye. Bwawe. Mama, we mabere ya nyoko. Kuryama hirya mvira mu kiryamo wa gicucu. None se ubwo ibyo ngibyo nibyo mu nkozi? Hasi wa gicucu wowe urumva uri Petero ku buryo ugomba kunkora ku muryango w'ijuru. Mbaho. Ariko uyu mugabo ashobora kuba asamba. Kose chérie reka tuvugishe ukuri. Nk'ubu ibintu ugenda ukora, nk'ubu umwana uzabyara azitwa wande? Mubyarana nandeze. Umaze kubyimba. Umwana ngaho Patrick, ngaho Manuel, ngaho Shadarake. Ubu se urashaka kumbwira ko uwo mwana azitwa wande? Yego wenda nderera abandi bahozeho banderera abandi. Ariko se jusqu'à quoi? Wandaya. Nyine nsobanurira. Ariko ntabwo uzi icyo uri cyo hano. Ntacyo uzi. Byinshi ibi byose n'uyu nguyu ni we. Ndicyo ntazi. Ngo ndicyo ntazi. Cyangwa se reka nkubwize ukuri. Reka njyewe n'ubundi abantu namaze kubatumaho bahite baterana ngiye ngusezeraho ku mugaragaro imbere y'abantu. Azanye no kubaza kwitwebye. Wambwa. Bavandimwe rero ntabwo ngomba kubanza kubibwira muranzi. Muri uru rugo nta n'umwe utanzi. Imibabaro yanjye n'imiruho n'imyaku byose n'imikasiro murabizi. Kandi abazabimbwa ngiye mbabona kare. Tetema mubona naje nsanga ari mbuze uko ngira nta mugabo agira. Muri quartier bose baramunennye. Nta n'umwe ararigeza amwemera. Ubwo amudufaranga duke yamubera umugabo. Byinshi ibi byose n'uyu nguyu ni we. Ariko aransuzugura yo karendagira umutima. Avandi ajemba numva nenda kwiyahura. Ubwo ikintu cya mbere cyanzonze kirananyica ni uburyo cyinjiza abagabo. Yesu we. Ndikoza ibyombo, ndi gufura imyenda y'abana, ndimo ndamena inkari, ndimo ndamupfurira amakariso. Turashize none. Urumva na twa tundi tw'imishumi dufata gutya mu kibuno tukambukiranya tukazengurukaho gato tw'imishumi twose niwe ujya udufura. Agira ngo rero mbabwire ko nsezeye ku mugaragaro. Wambwa. Ubwo nisubiriye aho niberaga kwa mama. Nubwo muvuga ngo ngiye kujya konka mama, naje hano nzi ko Tete mazajya mpakabere nkuko mujyanama w'ubuzima ubwo aheruka kudusura yabitubwiye. Yaramubwiye nti ibanga rya mbere ni uguha umugabo akabere. Ibyo wonse umwana. Ngo yonse umwana nase amezi 6. Oya ntago nzi amezi yagomba kunyonsa ariko nagomba konka. Nose wowe urekeye icyo? Ntabwo nabiretse. Haje ibigabo byonka nk'ibyihebe. Turashize none. Kugeza ubwo asigaye ajya gutebeza gutyo umupira mu ijipo n'ibere rikagendamo. Nukuri ntabwo muzajya mu ijuru mwigera mutyo. Aba bakobwa bose uko bangana n'aba bana bose ni abantu beza. Abantu beza ariko none nifatire mwundi nyine nsimbuze uriya nyine. Hari uwanyemera muri oya. Tamekura. Tamekura do. Muze ndigendeye. Oya. Nari narabonye umugabo sinkaseka. N'uyu nguyu. Yemwe nanjye reka nikurikiranira akazigo nzaba mbabwira.